Eh, Mwaramutse bashuti banjye, ni Kabo Kanyarwanda wongeye kubasuhuza. Wa mukronikeri wanyu wiyemeje gufatanya n'abandi kurwanya itekinika mu Rwanda, guhangana n'itekinika kuko ritugeza aha, ritugeza aha. Uyu munsi turahama muri domaine économique, ariko harimo n'akantu ka sociopolitique gakeya. Nahisemo kubaganiriza kuri iriya skandale ya Arsenal kuko igezweho kandi ntirarangira. Ça ne fait que commencer. Muzi ko contrat yarasinywe ariko izatangira gushyirwa mu bikorwa mu kwezi kwa munani gutangira, imara imyaka 3, izatwara miliyoni 40 z'amadolari zishyurwa na leta y'u Rwanda, zigahabwa Arsenal nka ibyo leta y'u Rwanda yita investissement touristique. Donc ubwo rero dufite imyaka 3 yo kuguma kwifarisisa nyine kariya niko abazungu abafaransa bavuga ngo so farcir, uvuga ko uhora ubona ikintu nyine kitagushimishije ariko udafite ushobora ugomba kuguma kukireba tu cyangwa kugisubisa. Imyaka 3 rero tugomba kwifarisisa kiriya kinyita cy'umupira wa Arsenal kizaba cyanditseho Visit Rwanda. Nubwo bwose Visit Rwanda ziriya nyuguti 11 ntabwo arizo tuzaba tubona. Umuntu wese w'umunyarwanda ukunda u Rwanda cyangwa umunyamahanga ukunda justice sociale azajya asoma Visit Rwanda we yibonere 40 million, yibonere umubare wa 4 ukurikiwe n'inyuguti 7 nako n'amazero 7 pendant 3 ans. Niyo mpamvu rero icyo kintu cyampagurukije. Ushobora kuvuga uti se kubera iki ibi bintu byagize retentissement byasakuje mu mahanga cyane ko atari ubwa mbere u Rwanda rukoze za investissement twakwita elephant blanc, kimwe nuko no mu bindi bihugu birimo za dictature muri Afurika bazikora. Donc elephant blanc muri ekonomie ni ibintu mbese inzovu y'umweru ni biriya bikorwa abantu b'abategetsi bakora, abayobozi b'ibihugu bakora, bagashyiramo amafaranga menshi cyane ariko bitagamije guteza igihugu imbere, bigamije gusa kwerekana ubuhangange bwabo bayobozi, ngo bizasigare mu mateka. Mbese nka kuriya Habyarimana yari yarubatse CND igatwara miliyari 2 z'amanyarwanda z'icyo gihe, akubaka Faisal igatwara miliyari 2 z'amanyarwanda z'icyo gihe. Icyo gihe twarabyamaganye cyane turi muri za opposition kubera ko twabonaga ari ibikorwa bibiri complètement déconnecté de la réalité ya ekonomi y'u Rwanda y'icyo gihe. Icyo gihe miliyari 2 z'amanyarwanda byari kimwe byajyaga kumera nka biriya bya convention center. Burya buri kintu n'igihe cyacyo. Bon, anyway, ushobora kuvuga uti se kuki biriya byagize retentissement kandi Kagame atariyo elephant blanc mbere akoze, nyine yubatse
convention center miliyoni 300 z'amadolari ngo nahoze mbivuga. Yubatse yakoze Rwandair ishyiramo indege 26 bikaba biri guhomba, ariko we bikamuha prestige ku isi yose ko ari gukora kompanyi y'indege ngo iteye ubwoba muri Afurika. Yubatse free zone $900 millions. Abarimo kunyumva wenda nubwo muzi ko inabaho, ni ikintu nyine giteye ubwoba bubatse hariya Indera, hafi y'Indera hariya free zone bacyubaka gitwara $900 millions. Bacyubaka bazi neza ko free zone yo muri Kenya yahombye kandi igihugu gifite icyambu. Bacyubaka bazi neza yuko free zone ebyiri zo muri Dar es Salaam ziri guhomba kandi hari igihugu gikomeye gifite icyambu. Iya Uganda yo ntinavugwa, ariko baracyubaka. Harimo barubaka kiriya kibuga cyo mu Bugesera ngo kizaruta icya Nairobi, kandi bacyubaka bazi neza yuko kizatwara za miliyari, bazi neza yuko na kiriya cy'Ikanombe ubwacyo kitagwaho indege zihagije etc. Nashobora kuvuga za elefambula nyinshi cyane bari gukora. Kuki Arsenal ibyo yo gusakuza cyane cyane mu mahanga, kuko mu Rwanda aho nyine ntabwo bisakuza, ngo turabigarukaho. Arsenal buriya yari gupasa nayo comme une erreur de gouvernance, un investissement débile d'un dictateur africain gutyo. Gusa byateye ikibazo kubera yuko Kagame yari azwi kandi atigeze abihisha kuva kera nk'umufana w'iriya kipe. Donc Kagame perezida w'u Rwanda. Aho ngaho rero icyari investissement ya elephant blanc isanzwe y'amakosa gihita gifatwa ku isi yose, nk'icyo nakwita le caprice du prince. Urumva? Donc umuteto w'igikomangoma cya kindi kivuna umuheha nyine bakagiha uwundi kwa, niko isi yabifashe. Niyo mpamvu byasakuje. Dans le même ordre d'idée, hari ibindi ndatanga izindi exemple ebyiri zasakuje kimwe kubera nazo bijya gusa. Ndavuga urugero rwa mbere n'iziriya ndege Kagame yaguze, byarasakuje, byabanje kwandikwa n'abanyamakuru b'abazungu muri Afurika y'Epfo, bandika yuko izo ndege imwe yaguraga miliyoni $150 wagura ebyiri. Noneho bakavuga ko iyo ndege iyo iri en vol iguruka ikuta buri saha ikuta $8,000 by'amayero. Donc tous les coûts confondus, harimo carburant n'izindi zaku zose, par heure ikuta €8,000. Kubera rero yire ko ari indege z'akataraboneka zidashobora kuba entretenues ku kibuga cyo mu Rwanda nyine etc. Ziparika muri Turukiya, niho ziba. Imbere zabaga muri Afurika y'Epfo, ziba muri Turukiya. Bivuze ngo iyo Kagame agomba kugira aho ajya, iva muri Turukiya irimo ubusa ikamufata i Kigali ikamujyana aho ajya, ikagaruka yamugeza i Kigali igasubira muri Turukiya irimo ubusa. Muri Turukiya Istanbul kugera i Kigali ndumva ari nk'amasaha 6 y'indege, ivuga gukuba 8, ubwo namwe murabyumva nyine ni $48,000 by'amayero.
tuvuge aramutse ashatse nko kuza i Buruseli nk'uko aherutse kuza i Buruseli mu minsi yashize ni andi masaha 8 donc ikava hariya ikamugeza ikagera i Kigali amasaha 6 ikajya i Buruseli amasaha 8 ubwo ni 18 ikagaruka i Kigali amasaha 8 ubwo ni 22 igasubira Turukiya bikaba bibaye amasaha 28 kuko 8,000 by'amayero tukaba tugeze ku 224 by'amayero urugendo rwa Kagame tuvuga yaje nko mu Bubiligi ruba rutwaye leta y'u Rwanda mu ndege gusa charge y'indege gusa tudashyizemo izindi fure nyine z'urugendo bivuga miliyoni 224 z'amanyarwanda ziba zigendeye mu ndege. Kagame yakoze urugendo rwo kujya nka Buruseli cyangwa i Paris gusa. Ubwo imibabazi gukora imibare nyine muzi ukuntu Kagame atembera, ubwo ibindi namwe mufate calculatrice zanyu. Ikindi nakwibutsa no kwizo ndege nyine bavuga ko niko abanyamakuru bavuga ko ari iza Kagame bwite, ntabwo ari iza guverinoma y'u Rwanda ngo nize bwite cyangwa se zikaba ziri ari iz'agasosiyete yihishe inyuma. Leta y'u Rwanda rero iyo Kagame agomba kugira aho ajya, leta y'u Rwanda irazikodesha, ikodesha indege ikayiha nyine perezida akayigendamo, ari we yayikodeshejeho. Voilà. Icyo gihe banavugaga yuko akamwe c'est intéressant nubwo ari c'est un peu insolite, ariko bavugaga yuko icyo gihe azigura hari abantu 4 gusa ku isi batunze izo ndege z'ubwo bwoko. Umusitari witwa Céline Dion, abantu bazi umuririmbyi cyane, milliardaire canadienne. Hari réalisateur producteur witwa Steven Spielberg, Hollywood, milliardaire, je crois que c'est le plus grand producteur réalisateur au monde. Hari perezida wari icyo gihe muri Egypte, igihugu gikomeye cyane cyitwa Egypte, witwaga Hosni Mubarak, w'umudictateur nawe, dayeri byamubayeho murabizi. Mbese muri iyo liste nibagiye undi musitari, ariko muri iyo liste umuntu wari perezida w'igihugu yari Mubarak wenyine. Abandi bari abantu nyine ba privé bafite droit yo kubyuka akavuga ati amafaranga yanjye ndaguramo indege kuko araye kwa. Bon, alors un exemple ni igihe Kagame yajyaga mu nama ya Nations Unies, muzi ko imara ibyumweru bisi nibuka, yagiye muri hoteli ikodeshwa icyumba ku ijoro rimwe, icyumba gikodeshwa 21,000 by'idolari. Icyo gihe n'umuperezida, uko abaperezida b'isi yose baba bahari n'abami n'iki byose, niwe umuyobozi w'igihugu wenyine wari mu cyumba gihenze gutyo. Nabonye na interview umunyamakuru bimubazaho, Kagame arabyasima aravuga ati ngomba kuryama ahantu heza kwa. Voilà. Ubwo rero ushobora no gutanga izina, ariko reka tugarukire kuri izo ko kugira dukora analyse. Niki kuki Kagame ashobora gukora ibintu nk'ibyo? Kuko ahangaha niho hari très intéressant ku banyarwanda, c'est intéressant kumenya impamvu Kagame ashobora gukora ibyo. Nta wundi mu perezida murebe uretse abami, donc abami cyane cyane nk'ariya muri za Moyen-Orient mu bihugu by'Abarabu b'abami nibo bakunze gukora ibintu nk'ibyo. Donc bakagura nk'ikipe ya kumva mu izina ry'igihugu nyine, akagura nk'ikipe ya Paris Saint-Germain, agashyira publicité ya Emirates y'ibintu nk'ibyo, agatanga des millions mu ikipe runaka kubera ko ayikunda. Bigahita nyine kubera ko abo bami bafite un statut particulier.
ce sont des monarques absolus bategeka ibihugu byabo mbese nk'akarima kabo kwa nta n'umuntu ubikontesita ni ibintu biba biri normal muri Afurika ubu ngubu je vous propose yo kubitekerezaho mumbwire niba nibeshya cyane cyane duhereye mu karere nta wundi mu president ushobora gukora ibintu nka biri ubu ngubu malgré yuko nazo ziba ari za dictature tuvuge nk'ubu sinimagine Museveni yakoze nka biriya bintu bya Arsenal haba intole general muri Uganda igasakuza ibinyamakuru les opposants ibiki byose nawe ubwo ntiyanabitinyuka Tanzania même chose ibyo murahazi nyine ukuntu donc le système politique ukuntu yubatse muri Kenya ntibishoboka évidemment yu Burundi ho impossible etc. Alors limite muri Afrique noire yose hasigaye nk'abadinosaure babiri limite bashobora gukora ibyo kubera nabwo statut particulier bafite kubera igihe bamaze basaziye kuri ubwo butegetsi nka Paul Biya muri Cameroon n'uriya bita Teodoro Obiang Nguema wo muri Guinée équatoriale uretse ko nabo batabikora. Alors pourquoi Kagame ashobora kubikora ni ukubera ko muri kariya karere no muri Afurika en général c'est le seul président usigaye ujouissa d'un statut de monarque absolu niwe wenyine usigaye ushobora kubyuka nka mu gitondo akavuga ati ngiye kugura indege ya $150 millions ntihagire umuntu n'umwe uba wamubwira ati ibyo murakabije nyakubahwa ntihagire umuntu n'umwe uba wabikontesita ntihagire n'umurongo n'umwe wandikwa mu kinyamakuru usa n'utabishima ibyo rero Kagame yabigezeho gute ni ibintu nge nkeka ko byari muri perspective ze kuva atangira la conquête du pouvoir kuko Kagame uko mubizi ni umuntu yavukiye muri milieu y'ubwami donc aba no mu buhungiro yevoluye muri iyo milieu hari n'abavuga ko yabaye kwa Kigeli muri Kenya kiri umwana etc. ni umuntu nkeka ko yaje mu mutwe we n'ubundi ashaka gukora de la restauration monarchique mu Rwanda ariko akagira ikibazo cy'uko nyine ko matari muri ligne y'ubwami direct ntabwo ashobora kugarura ubwami nk'uko bwariho bwa Bakigeli n'iki hari n'ababireklamaga ariko we yabirwanyije abyigizayo kuko justement ntiyari kubonamo umwanya irafari yuko yiyubakira stratégiquement yitonze très patiemment ko yiyubakira ubwami à son image busa n'ubwa kera ariko à son image yagiye abikora buhoro buhoro ubu yabigezeho d'ailleurs je pense que nkurikije za signe mbona j'ai l'impression ko ashaka no kubaka carrément une dynastie Kagame nk'iriya yo muri za Corée du Nord donc la dynastie de Kim kuko depuis quelques années asigaye akora ibintu atakoraga mbere n'ibintu bireke j'ai remarqué mbere Kagame ntabwo yafishaga umuryango we cyane ubu ngubu ubona ko hari une volonté yo kwexposa sa famille sa femme et ses enfants cyane cyane bariya babiri bakuru donc kubimplika cyane abantu bakabona bisa naho ari guprepara opinion yuko umwe muri bo yazamusimbura akaba continuité monarchique image yamfurapye cyane nubwo aherutse kwakira abaperezida benshi cyane ba Afurika hariya yabakiriye de façon ostentatoire ari kumwe na famille ye yose babana
bon le premier ministre n'était pas là nta wundi muyobozi wari uhari niwe na famiye ye gusa kandi atari ibintu yabakiye mu rwego rw'akazi kwa cyangwa nka kuriya yagiye kubona na perezida wa Obama ari kumwe n'umukobwa we asigaye mbese bigaragara ko apoza des gestes zo guprepara l'opinion à une certaine continuité familiale. Yindi exemple nabonye ni ibintu bya culte de la personnalité. Ntabwo Kagame yayigiraga d'ailleurs ngiye byari byaranantangaje mba no mu Rwanda natangazwa no kubona Kagame nta hantu amafoto ye ari placardé ku mihanda batamuririmba nta ndirimbo bamurimba ku maradiyo ntaki ariko ubona ko petit à petit agenda très discrètement ashyira imbere le culte de la personnalité. Et donc batangiye kumuririmba kumudiha kumuvuga buri kanya kumwogeza imbere yarabyangaga akanabibabuza ko sandute yabonaga ko igihe kitaragera kuko nkeka ko akora stratégiquement étape par étape. Ubwo rero pour conclure nagira ngo en fait isomo ni irihe rero isomo ni uko niba perezida wacu afite iriya statut de monarque absolu yaraparvanye gukora une restauration monarchique y'ubwami bwa kera kandi akaba yarabuvanyeho justement yarabudepuye de certains garde-fous ubwami bwa kera bwaga bufite tuvuge nk'abiru bashoboraga umugabekazi etc bashoboraga kumodera umwami bakagira un pouvoir de balance bikaba bitariho ni ukuvuga ngo ni ukujya dusenga kwa kuko ni ukujya dusenga kugira ngo Kagame abyuke neza abe inspiré par des décisions positives kuko à tout moment ashobora gukora ikintu ashatse kandi kikadukoraho. Kagame nka buriya niwe mu perezida wenyine muri Afurika ushobora kubyuka akavuga ati uyu munsi turatera Tanzania voilà kandi bagahita bayitera sinzi niba mwimagina les conséquences cyangwa akavuga ati wenda nka Museveni niba yaramutelefoniye bagatukana bugacya akavuga ati dutere Uganda nta muntu n'umwe wavuga ati nyakubahwa ibyo bintu ntabwo dufite remoye cyangwa no urumva ahangaha rero mubitekerezeho ntabwo navuga ngo ni ugusenga gusa ariko je vous soumets la réflexion kuko quand même c'est limite dangereux quoi. Allez mugire za match nziza rero à la prochaine pour une nouvelle chronique. Bye.